Mu ndiba y'umutima inzibutso ni nyinshi. Rwa rukundo twasangiye, bya bihe byiza twagize. Oh, umutima uhora ubinyibutsa. Nubwo nsize, njye ndacyagukunda. Amateka y'urukundo twanditse yose yanyiyanditse mu bwonko, asa n'ikibyimba kimbuza gutuza. Mu matwi yanjye ndacyumva ijwi ryawe, ndicara ngasinzira ku manywa, nkiyumva umfashe ikiganza, ngatangira kwisetsa nibutse ibihe byiza twagiranye. Nakanguka nkibuka ko wansize ntazi impamvu, amarira akisuka ngata ubwenge. Nijoro kuryama bikananira, nabigerageza nkabura ibitotsi, ngashiduka mu rukerera inyoni zitangiye kuririmba, kurya bikanga n'imirimo igahagarara. Nkwifuriza ibyiza nubwo njye ntazabibona ukundi. Umugisha w'ubuzima uzagushake ukubone. Uzahore wishimiye gutandukana nanjye iteka n'iteka. Wowe waranyibagiwe, njye kugukumbura birikuba. Nzahora nubaha amagambo wambwiye nubwo nta na rimwe wubashye. Urukundo twagiranye ni umutungo ukomeye. Nubwo inkuru y'urukundo rwacu bayishyizeho akadomo, njye ndacyahugiye mu kuyikomeza njyenyine. Sinzakwibagirwa nubwo wagiye ngukeneye, nahuzwe urukundo urwawe nirwo rwari rumbereye. Umutima uravirirana, urukundo rwashize, uko niko wiyumva. Ndabizi nshuti yanjye, nubwo wigunze wumva isi yose yakwanze, utakinejejwe n'abantu, wataye icyizere kuri bose, nturi wenyine uko byamera kose. Fata umwanya ubabare, rira ntiwihe agahenge. Reka agahinda kakuzure, wigahishe iki nicyo gihe. Mu nzira yo gukira ibikomere, uzatungurwa n'ibyo uzabona. Uzabona urundi rukundo, uzabona undi ugukunda. Nubwo amarira yabaye menshi, atemba ku matama nk'amazi atobotse, umwijima wuzuye mu buzima bwawe, byizere ko uzongera ukabona urumuri, ruzaza rurakajwe no kwirukana uwo mwijima. Umutima wawe uramenetse, ariko uzasanwa. Uzongera wumve injyana y'urukundo muri wowe, ujye wumva rukuririmbira amanywa n'ijoro. Wihubukira kumwibagirwa. Uwo wamaze umwaka ukunda, ntiwamwibagirwa mu munsi. Wihubukira gushira agahinda, uwagushimishije amezi, ntiwamwibagirwa mu minota. Reka agahinda gakore ibyako, nikijyana kazaherayo. Humura ntikazagaruka. Urukundo ni igitabo, paji mbi yireke igende. Hazaza indi nziza yo kuyisimbura. Mu ndiba y'umutima wawe hazazamuka urundi rukundo. Urwo rukundo ruzaza ruzaguhanagura amarira yose. Jya wibuka ko ukunzwe nubwo watumaga wiyumva utyo agiye. Nujya umara kurira, ujye ufata agapapuro wandikeho aya magambo: ndi mwiza, ndakunzwe, mfite agaciro, kumbura ni uguhomba. Mu gihe gikwiriye urukundo ruzaza. Icyo gihe ruzakuyoborera aho rushaka. Ntuzavunike ururinda, ubwarwo ruzirinda. Uzongera ukunde, uzongera ukundwe. Ntuzibagirwe ko ibyiza bihora imbere, ibibi bigahora inyuma iteka. Nturi wenyine, urumuri ruzaza. Ikibura ni igihe gikwiriye.